Ese mama wawe avuka he? Njye nicyo nshaka kumenya. Ntabwo uzi ahantu mama wawe avuka cyangwa isi avuka, ibintu nk'ibi. Bavuka i Karama. Aha. Ku Gikumba. Ku Gikumba? Yes. None se nta mitungo? Mama akavuka mu Rugando, Musaza. Urumva bose ni Bumbogo. Ni Bumbogo bwa Nkunzu bari nabitubwiye mu kiganiro cya mbere, ariko ndagira ngo tuganire maze dushyire umucyo kuri ibi bintu. Ese nta mazu, nta butaka? Kuko uyu munsi uri kurara ku gasozi, naho kurambika umusaya ufite, nkeka ko no kubona amafunguro ari rimwe mu bikugora. Simbizi, wenda uko biri kose nkurikije ibyo nabonye, wenda n'Abanyarwanda barabyirebera mu kiganiro. Ariko iki kibazo nibaza: ese nta buryo mama cyangwa papa bawe bashobora kuba barasize imitungo, amasambu, cyangwa se amazu, ibintu nk'ibyo, uyu munsi ukaba wakagombye kuba uri kubyifashisha kugira ngo bigutunge kuruta uko warara ku gasozi? Njyewe birashoboka ko bishobora kuba binahari, ariko nkagiramo imbaraga nkeya zo kwirirwa mbihiga Birahagana he? cyangwa mbigendaho, kubera ko n'ubundi igihe kiba kizagera nkaba nkasa nk'ubihasize. Inshuti za Homeland 7 TV ndetse na Simbi TV dukunda kandi duhoza ku mutima, ni umuhungu wanyu witwa Boduro One. Harya ni One Boduro? Riwani. B1? Riwani. Riwani. Kuki witwa Riwani? Nuko nsa nkaho ndi one. Emwe. Riwani biba bisobanuye umuntu umwe, nyakamwe. Emwe. Emwe cya ibimoja. Okay, nyereka kuri microphone ndebe kiri kwakara. Kari kwaka, kari kwaka. Yes. Ati emwe ni Emwe. byiza. Ni rimwe. Ese na n'isaha ujya iyo ushakishije amakuru bakubwira ko mu muryango wanyu nta wundi mwana, nta gakobwa cyangwa akandi gahungu kahavutse, bakubwira ko ari wowe wenyine gusa? Eh. Cyangwa ntabwo ujya ubashakisha? Oya, njye simbashakisha, ariko hari nk'ababazi bo, nk'abazi mu rugo b'inaha ba kera, bakabona nk'ishusho ya papa indimo, akabona nk'ibirenge byanjye ngo bisa nk'ibya mama. Nibo bahitamo bakambwira ati bakamukura, ariko njye ku bwanjye mba numva nta n'ibindeba. Ese mama wawe avuka he? Njye nicyo nshaka kumenya. Ntabwo uzi ahantu mama wawe avuka cyangwa isi avuka, ibintu nk'ibi. Bavuka i Karama. Ku Gikumba. Ku Gikumba? Yes. None se nta mitungo? Mama akavuka mu Rugando, Musaza. Urumva bose ni Bumbogo. Ni Bumbogo bwa Nkunzu bari nabitubwiye mu kiganiro cya mbere, ariko ndagira ngo tuganire maze dushyire umucyo kuri ibi bintu. Ese nta mazu, nta butaka? Kuko uyu munsi uri kurara ku gasozi, naho kurambika umusaya ufite, nkeka ko no kubona amafunguro ari rimwe mu bikugora. Simbizi, wenda uko biri kose nkurikije ibyo nabonye, wenda n'Abanyarwanda barabyirebera mu kiganiro. Ariko iki kibazo nibaza: ese nta buryo mama cyangwa papa bawe bashobora kuba barasize imitungo, amasambu, cyangwa se amazu, ibintu nk'ibyo, uyu munsi ukaba wakagombye kuba uri kubyifashisha kugira ngo bigutunge kuruta uko warara ku gasozi? Njyewe birashoboka ko bishobora kuba binahari, ariko nkagiramo imbaraga nkeya zo kwirirwa mbihiga Birahagana he? cyangwa mbigendaho, kubera ko n'ubundi igihe kiba kizagera nkaba nkasa nk'ubihasize. Ugasa nk'ubihasiga. Aho kugira ngo rero nziruke ku kintu kizansiga mu nzira, ahubwo byaruta nkacyihorera, ahubwo nkazakibara nk'aho cyahozeho. Tubona abandi bantu, wenda Riwa, tubona abandi bantu, sinzi, tubona abandi bantu nyine, abayobozi babubakira, bakabaha amazu, bakabatuza mu midugudu. Nkawe uri imfubyi itagira se na nyina, kuki wowe abayobozi batagufasha ngo bakubakire nk'uko bubakiye abandi? Ese niwe utitabira gahunda za leta cyangwa ni amakuru adatangwa? Ntabwo nigeze menya yuko burya barabura bakansubiza. Hari uwo wigeze ubwira se ati: "Nyamara muyobozi, ntaho kurambika umusambi mfite, nimumfashe"? Ugerageze wenda kuzamura ijwi nanjye. Eh? Ntawe, narabuye kabisa. Kubera icyo utababwira? Ashwi. Uyu munsi ufite imyaka y'ubukure, ariko uyu munsi uri kurara ku gasozi. Nta mpungenge ufite z'uko amabandi cyangwa abagizi ba nabi bashobora kugutera bakaba banakwambura ubuzima, bikagukurizwamo n'urupfu? Oya. Ntabwo, urumva abantu nkatwe, urumva. Sinavuga wenda ngo ni benshi cyangwa turi bangahe, mugani sinzi, nanjye ndibaza ni bangahe mba mvuze ngo abantu nkawe, ahubwo ndi one nk'uko niri moja. Ariko mugani sinzi ikindimo kijya gituma numva ko naba benshi, nshobora kuba mfitemo batatu ahari muri njye na rumwe. Ese Riwani, Riwani nta, sinzi uburyo nabivugamo, Riwani yarize ese ntabwo? Nagerageje kwigaho, mbasha kuba nasoma nka rimwe, nka kabiri, nka moya, nka one, nka moja gutyo, ariko no kwandika chance nshobora kuba nabimenya. Chance ubwo bisobanuye iki? Sobanuye, njya numva ngo ni amahirwe, ngo niko bivuga, ngo cyangwa ngo chance. Ni ukuvuga ngo chance bisobanuye amahirwe. Yes. Nese Riwa, Karame. wenda abantu bataza no kutunenga bavuga ngo twagukoresheje ikiganiro usa gutya, twebwe dukunda kugusanga ku ngangi yawe aho ukorera, tugahita dukorana ibiganiro. Yaba banatunenze ni ubushake bwabo, ntabwo wakiyamikira umuntu. Mbese iyo ukeneye kurya, yego, urya ute, unywa ute? Mu ngangi yawe nta, wenda tubwiye ko ufite amashyiga, ariko nta nkono, nta n'isafuriya. Aya hariya ndazifite, ziba zitsimbye mo ndani fulani. Okay. Simbizi, ariko uko biri kose ndumva Bigenda birangira gake gake. Niba narageze nk'aho nibera, maze imyaka 5 n'amezi 3. Nahageze wenda nta icyo gikombe ntacyo cyangwa se ikiyiko, ariko biri kugenda biza gake gake, ku buryo nanjye ubu mvuga ati aho kugira ngo nirirwe njya kuvuga ati nk'aha ko hari mu rugo hakaba harimo abangaba, nka hariya ko hari kwa mama hakaba bimeze gutya, Hariya kwa se papa ko bahafashe gutya, urumva? Ahubwo byampa amahoro nkituriza, njyewe nkajya mbibara mvuga ati n'ejo n'ejo bundi hari Mbese hari abantu ikiruta bafite byose. amasambu yanyu n'amazu yanyu ubona, uyu munsi amatongo yanyu arahari, ubona abantu bayarimo? Oya, binzira mu nzozi, usibye ko n'amaso ku yandi hari nabyo mbibona. Kuki utabaza abayobozi se ngo bakuyobore, bakwereke aho imitungo ya so na nyoko yari iri, bityo ubashe kuyizungura? Ndacyabitekereza, ariko muri njyewe ndabitekereza 70%, ariko 90% nkumva ko nanabareka. Abantu benshi batinya kuba mu irimbi, ariko mu irimbi, ariko wowe uba hafi y'irimbi, ntabwo babigutera Mu irimbi no hafi y'irimbi ntabwo ari bimwe. Buriya ikibi ni uko haba arimo imbere, naho ku ruhande ntari wasi, kuko nk'aha mu Rwanda amarimbi yaho wagira abasengeye, ntiwamenya niba ari uko njya numva ngo Imana ngo iba mu Rwanda kuko bisanzwe, yirirwa ngo ahandi ngo ikataha ngo mu Rwanda. Buriya na Dubai za Burundi nawe za Tanzania mba za Uganda, urumva? Ese Burundi ho Ariko wahageze mu gute? by'ukuri amagini aba agomba kuba atarasa nk'uko waba nk'uko watarasa karitsiye, amadayimoni uba uyareba aho ngaho yikaraga mu Oya nawe. Kugira gute, urumva? Niba wibuka ikidayimoni wabonye cyasaga gute, Riwa? Cya ikidayimoni kibaho n'amagini abaho. Buriya igini ntabwo ari Nese wowe wabonye idayimoni n'amaso kandi yawe? Noneho ntabwo nanone hari idayimoni, hari igini, hari umucwezi. Umucwezi baba Hari ameze ate? n'umuzimu. Buriya ntabwo byose ari bimwe. Umucwezi Kandi baba biri ameze muri karita imwe, byose ni ikibi. None se mama wawe, ukeka ko iyo kanseri y'ibere ari muri Uganda, ukeka ko ariyo bamuroze, ukeka ko yarizanye ibintu nk'ibi? Simbizi. Ibya mama rero, mbere y'uko ambyara ndumva ari we waba ubizi, naho njyewe ndi umwana kuri we. Iyo nza kuba twari urungano nari kuba nzi story ze. Ariko nta story ufite, yego. Ntazo nzi nese ko ndi umupeti nyine. Hanyuma rero ntabwo bufite bw'uko abayobozi bashobora kuzaza umunsi umwe bakagusanga mu ngangi yawe, bakakujyana mu bigo ngororamuco by'inzererezi, bakagufungirayo, cyangwa se Bizaba byiza, njye byanshimisha kubera ko naba mboneyeho, kuko kubirinda kubajyamo ntabwo ari uko mbubaha cyane gusumbya abo bari bo, ahubwo baramutse bo bateye intambwe njye bansatira, naba mboneyeho nababaza. n'ibyangirira umumaro kandi bansubiza. Ubu ni ukuvuga ngo wifuza kujya mu kigo ngororamuco kugira ngo wibereye. Hari ikigo, hari n'uwakujyana, ntabwo ikigo ari cyo wabaza, ikigo nticyagusubiza, ahubwo umuntu nyiri bwite wakwihigiye, burya wamubaza we yagusubiza. Aramutse aje kukujyana si ubwo wabyemera? Tuvuge ngo wenda bagiye kukujyana Iwawa cyangwa Igitagata, aho hantu wajyayo? Kandi Igitagata aho wenda, reka tuvuge Iwawa, biga imashini, bakiga ubwubatsi. Ntabwo yaza ngo ayore ariko ngo ajyane ngo aterure, ahubwo yaza akabanza akakurabura nyine, akakugira inama, akakubwira: "Ese vipi, nk'uko wansuye na mugenzi wawe ukuntu mwaje, urabona ko ntabwo mwaje muvuga ngo mwese mwaje munkanga." None se wowe Iyo munkanga nawe nari kubihorera sinanabasubize, cyangwa nanjye nkabakanga. None se Riwa, wifuza kuba ahantu hameze gute? Yewe, nifuza kuba ahantu hari amahumbezi, ahantu mu miyaga nyine, ahantu nishyira nyizana, nkakora ibindimo, nkanga ikibi. Ukanga ikibi nk'ikihe? Oya, hariho ibibi nk'urugomo, ntabwo ruba rwiza cyane ko rubamo ibintu bibi bibi cyane. Byangiza ikiremwamuntu. Riwa, uri umwana mwiza, sinzi impamvu wenda abantu batagufasha. Urebye nanjye mbigiramo ubushake. Bigenda gute rero? Tubwire. Nkunze kuba ikiragi cyane, nkunze guceceka, sinjya mvuga. Niyo mpamvu.